Mbere na mbere ndishimye kuza mu ikipe nka Gasogi, ikipe mbona ikina style nziza kandi nkunda nakisangamo. Icyo kero cya mbere nishimye, mbona yamfasha byinshi, ndumva hari byinshi yangezaho. Intego nzanye ni ugukora cyane mbere na mbere, kuko nta ntego wageraho utakoze cyane. Numva ko hari byinshi nazayifasha kandi bikenewe, kandi nkaba mbasha gushimira intare, kuko ibi byose ndabikesha intare. Ndayishima cyane. Njyewe nkunda Premier League nanjye, mpaka ariho nagarukira bibaye ngombwa, Imana ifashishe. Manchester United cya Chelsea.